Uyu ni wa wundi mwampamagaye nijoro, waje ufata. Waraye hehe? Waraye muri hoteli? Ndaye muri hoteli. Uza gushaka Imana? Kabisa. Imana ivuganye nanjye, kuva uyu munsi Imana irakwibutsa. Amen. Guturuka i Goma ukaza hano, Imana irambwiye ngo irakwibutsa. Amen. Ndimo ndareba wari ufite ibitero, wari ufite amafaranga menshi. Nibyo kabisa. Ariko amafaranga uyu munsi yagushizeho. Kabisa, karagiye kabisa, karashize rwose. Gabanya gatoya. Ndimo kwitegereza, hari umuntu waje akubera umwesikoro, uyu munsi yagushize mu bibazo. Ndimo ndareba imanza zitoroshe imbere yawe. Nibyo kabisa, ni ukuri. Ndabona ahantu waguze inzu, iyi nzu imeze nk'igeretse kabiri. Uri kureba hano uko urusengero rumeze, reba hano, ndabona iyo nzu imeze nk'igeretse. Ufite niveau ebyiri. Ifite niveau ebyiri. Reka nguhe amakuru, ngwino hano sasa. Katuzamurira Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Mbega Yesu aratabara ngo tumuramburire amaboko! Papa, iyi nzu wayiguze ushaka kuva mu buzima wari urimo butoroshe. Nibyo kabisa. Wayitanzeho amafaranga menshi, none uyu munsi tuvugana ndabona uyu muntu wayikugurishije yaragiye afata amafaranga. Ndabona ibintu bimeze nk'amabanke, nawe arangije ayikugurisha iyo nzu. Ndabona imeze nk'iri mu manza. Na n'ubu iyi document iri muri banki. Document iri muri banki. Muri banki kabisa. Sasa reka nguhe amakuru. Mbega Yesu arashoboye! Umva ukuntu Bibiliya ivuga, iravuga ngo: "Icyakora ntimugomere Uwiteka, ngo kandi ntimubatinye, ngo tuzabarya imitsima, ngo ntibagifite ikibakingira." Ako musoma ijambo ry'Imana mwabaye muti? Icyakora, papa David, ntitugomere Uwiteka, ibindi ngo tuzabarya. Tutaukata ugali. Ntimubarebe, ngo ntibagifite iki kibakingira, kibarengera. Abana, imanza ugiye kuzitsinda. Amen, haleluya. Hari ibintu uri gushyira ku isoko ariko byabuze abakiriya. Byinshi kabisa, amaparcelle yabuze isoko. Eh? Amaparcelle yabuze isoko. Amaparcelle yabuze isoko. Kuva uyu munsi Imana ikuzaniye abakiriya. Amen, amen. Uyu muntu mubura, uyu muntu yagiye hehe? Uza ahari? Yari amaze iminsi afunzwe ariko baramufunguye. Igihe waguraga, ndareba ahantu wari uri. Ninde witwa Karondero? Karondero ni uwo mburana muri iyi minsi. Niwe uri kuburana nawe? Muri iyi minsi. Imana irambwiye ngo akira kumutsinda. Haleluya. Akira kumutsinda mu izina. Haguruka dutere haleluya kabiri. Imana irambwiye ngo n'indwara yari iri mu mubiri wawe, Yesu arayisohoye. Amen, haleluya. Imana irongera irambwiye ngo iguhaye amafaranga menshi, kandi Imana ikwishyuriye amadeni, Imana igiye kuguhereza business yo gukora. Amen. Papa, wari ufite agahinda katoroshe. Ntawe nsinziraga. Eh? Ntawe nsinziraga. Ntabwo usinziraga, Yesu arakubohoye. Papa, tuzi Imana irambwiye ngo irakwibutsa. Kuba wataye byose ukava muri Kongo ukaza hano i Kigali ugashaka Imana. Si mu Rwanda. Mbwira uwo muntu muri kwe ngo ibintu byose ntibikuyobera, jya ujya gushaka bamenya. Jya ujya gushaka umuhanuzi w'Imana. Tupe la Wowe veri w'ikoti, yetesi. ngwino hano nkubwire. Wowe w'ikoti, ihute hano. Tangela fere yarafitswe. Muhereze microphone. Kongera veri yarese. Wowe waturutse he? Fata microphone. Waturutse? Naturutse Huye. I Butare? Eh. Yampaye nka data. Niki cyagukanguriye kuza hano? Nuko nagiye mbona amakuru yawe kuri WhatsApp. Niki cyagutangaje ugeze hano? Ibyo nabonye bikorwa hano. Wizeye se ko nawe byakemuka? Ubu naraye kuri nuze kuri telefone, n'ejo bundi na hari nuze na voice nakoresheje mu ma saa 9 z'ijoro. Wambwiye ngo iki? Narakubwiye, ndabifite hano. Wowe mbwira, nta kibazo. Narakubwiye nti nanjye ndashaka gusenga, munyobore inzira, urambwira ngo musengere i Kigali, nkubaza umunsi wasenga. Hari ibibazo byawe wambwiye? Aha ntabyo nakubwiye. Nguha amakuru ko Imana igiye kugutabara. Ayi. Dekosira. Papa, Yesu aragukijije. Amena. Hari ikintu cyitambikaga hano mfashe. Kirahari. Eh? Kirahari. Imana irambwiye ngo nonaha iragisohoye. Murakoze. Amena. Icya kabiri, Imana irambwiye ngo Satani yaguteje ibihombo. Ibintu wakoraga birimo biragenda bishira ubirebesha amaso yawe. Byarashizeho. Ndimo ndareba uruganda, Satani ayinjira mu ruganda, nkabona agashurura kanyuze muri urwo ruganda, nkabona ibintu byose birimo biragenda ubireba. Uru ruganda ruri he? Ruri Gisagara. Rwari urwawe? Rwari urwanjye, ariko ntabwo rukiri urwanjye, aho rwaragiye. Byaragiye. Imana irambwiye ngo igiye kubikugarurira. Ashimwe Yesu. Urabyizeye? Imana ishimwe cyane. Imana irabikora. Mumpa agatebe hano, icara hano, ngiye gusengera ayo maguru yawe Satani yangirije. Kandi ijwi ryawe Oh, indutira ayajwi yose. Ngwino hano. Nama numva. Zamura ibiganza byawe mu izina rya Yesu. Ndatura imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu. Reya mama kata ya bosete. Eliveriandoloma. Ndategetse, rekura uyu musore. Tekenasodere berandegasonengata. Asante Bwana. Trudede sinekato demanda katire de verga. Zamura ibiganza, avuge ngo: Mwami Yesu, Mwami Yesu, ni wowe nkeneye uyu mwanya. Mbohora, kuraho igisuzuguriro. Amen. Mama ufite mikorofone, sinzi ibyo urimo, haguruka nkubwire, yimuhereze hotela. Haleluya. De bachikemakachone. Haleluya. Waturutse he? Ndi Nyamasheke. Nyamasheke. Baye nka data, uza gusenga? Ne naje nje kwivuza. Ubundi rero munamukazi wageza kumbwira ngo anuma ahantu narindi, ngo nzaze, ngo none ngo ajyane ahantu. Bakubwira? Umuramukazi wagera abwira ngo none nze anjyane ahantu gusenga. Wari ugiye gusara, Imana igukwiriyeho gusara. Wakoze nawe. Umutwe wawe bamaze kuwangiza. Kuramo ingofero yawe ngaho. Ibintu bigufata mu mutwe ujya ubyumva? Biramfata cyane. Shyiraho mikorofone. Kugira ngo bankoreho uno musatsi nari ngiye gusara, ndi kuribwa cyane, ndaribwa cyane ku buryo muri CHK bari bamaye randevu yo kuzajya kumbaga mu mutwe yuko mfitemo ikibyimba. Eh? Mana uranzi, najyaga nicara nkavuga ngo: Mana nanjye uranzi n'uburibwe mfite Mana, none Mana ndakubonye. Imana iragukijije. Mana. Ndakubonye, haleluya. Mama, wahuye n'ibyago kuva mu bwana bwawe? Mana nahuye nabyo. Warababaye? Narababaye. Umugabo wanjye wa mbere yarapfuye, ubu ufite undi wa kabiri. Humura, Imana igiye kukuba. Wivuga byinshi, Yesu arimo arareba, kandi ni ukuri Yesu aragukijije. Mana umvanye mu byuma, Mana Yesu, Mana urakoze. Tole sone fare ya. Unyujije ibyuma, Mana Yesu. Yesu aragukijije. Mana hagarara harengeye, Mana Yesu, haleluya, haleluya Mana. Ntabwo mwese nabakoraho ngo mbivemo. Fata urwaye ngo usengere Imana. Humura, Yesu aragukijije mama. Yesu yabibonye, humura. Mbega urizeye? Wowe uri hano urizeye ngo gusengera Imana? Sinzi uko wigenza. Sinzi nuko ubikora. Sinzi nuko ubikora. Icyo nzi nuko, icyo nzi nuko iyo iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu, hari ukuntu bikora. Oh, Iyo utegetse. Biratungana. Biratungana. Satani, fata ibyawe. Fata ibyawe. Sohoka mu buzima bwawe. Sohoka mu buzima bwanjye. Wankoresheje ibyaha byinshi. Wankoresheje ibyaha byinshi. Uyu munsi duhererekanye. Uyu munsi duhererekanye. Fata ibyawe. Fata ibyawe. Urekure ubugingo bwanjye. Urekure ubugingo bwanjye. Reka tuzamure ibiganza byacu. Akira imbabazi z'ibyaha byawe. Imana iravuze ngo akira imbabazi, ntuzongere gusubira inyuma ukundi, ntuzongere gusambana, ntuzongere kujya mu bapfumu, ntuzongere gusubira mu kabari.